Yes, igicamunsi kiza, igicamunsi cy'umugisha ku bakunzi ba Eugene Official aho muherereye hose. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe aho muri igicamunsi kiza kwa dukurikije amasaha y'igicamunsi, mu gitondo kiza kwa dukurikije amasaha y'igitondo, umugoroba mwiza kwa dukurikije amasaha y'umugoroba biraterwa naho uherereye. Twe turi mu gicamunsi cyo kwa kane tariki zo 24 ukwezi ni kwa 10 umwaka wa 2024. Tugarutse muri gahunda kubagezaho amakuru update time agiye akomeza kugenda agaragara ku mirongo y'urugamba hano mu gihugu cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo, dore ko ibintu bikomeje kugenda biri kuzamba umunsi ku munsi. Ibintu bikomeje kugenda bifata indi sura kugira ngo ubyumve rwose noneho ko byamaze kuzamba. Umva hano tujye kuzamukira, dore ko ibintu noneho byamaze kugera iwandabaga, ibintu byamaze gufata indi sura. Ahangaha yaba ari muri Sake, yaba ari muri Warikare, yaba no mu bindi bice bya Zamasisi, imirwano ikomeje gufata indi sura. Ngahiyumvire. Murabe muri kumba none abantu muvuga ngo muri Kongo biriyoroheje, ndaho nimwumve zanya mugiye matujye kumanukana mu ngizo. Ngayo nguko byifashe ahangaha muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Turahera ahangaha rwose muri teritwari ya Masisi, urugamba rwamaze gufata indi sura, dore ko ibintu byamaze kuzamba muri iyi teritwari ya Masisi. Sake aho bimeze bite? Sake na rwongeye guhinana, dore ko ibintu bitiyoroheje. Naka na gato y'umuriro ngo ni mwinshi cyane, namwe muri kumva urwo rufaya rw'amasasu rwose ntabwo rwiyoroheje. Ahangaha tugere muri Karembe rwose n'amajwi twayazanye rwose nuko imirambo yabaye myinshi ndetse ikaba yabuze n'abayishyingura nyuma y'uko M23 ihatikaguriye abatari bakeya. Turasimbukira muri Kivu y'Amajyepfo, umukoroneri ukomeye cyane uri hariya za Minembwe FRDC ari gusabirwa kwimurwa agakurwa hariya. Ese ni impamvu ni iyihe? Nabyo turaza kugenda tubireba. Muri Minova ntabwo byoroheje naka na gato, naho abaturage bakomeje kugenda bayivamo ku bwinshi cyane. Ese Minova ari kuyivamo kubera iki? Aya makuru nayo ngiye kugenda mbazanira aka kanya. Turasimbukira ahangaha rwose, uyu ngo ni umurozi ukomeye rwose wacuniraga uyu bita Guido Shimirai. Uyu nawe akaba yamaze kwicwa. Ese yishwe na bande? Noneho ibi nabyo tugiye kuza kubibabwira. Amakuru ni menshi cyane. Icyo tubasaba bakunzi ba Eugene Official, kanda subscribe nimba aribwo bwa mbere ugeze kuri uyu muronko, cyangwa se icyo bita sabone mu rurimi rw'Igifaransa. Numara gukanda iyi sabone, ubundi ukande no kunzogera, ubundi ukomeze kugenda ubana natwe, mvazanya mu gigima zikomeje kugenda zica ibintu ahangaha muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Wowe wamaze kubikora, nta kindi usabwa usibye gukora icyo bita like ndetse na share, ubundi ugakomeza kugenda ubana natwe, ukajyuba rwose umunyamuryango wacu muri rusange. Abantu muri Amerika, abantu muri Asia, Uburayi, Afrika, ndetse no mu bindi bihugu, ndetse no ku bindi migabane itandukanye, mwese ndabaramukije, mbateye yambo rwose, kuko tuzi ko mudukurikirana. Abantu bari za Colorado, abantu muri za Canada, abantu muri za Australia, abantu muri za Buraya, aho ngaho mwese tubateye yambo. Nta gutinda, reka twimanukire rero muri za nyamugigima zikomeje kugenda zigaragara ahangaha. Reka duhere ahangaha rwose, navuga muri territoire ya Masisi, Sheferi ni Bashari groupe mani mukoto. Navuga localité ni iyihe? Ni Rwamwa. Localité ya Rwamwa, iyi ni localité ihana imbibi na localité ya Gahira. Aha rugamba rwafashe indi sura abantu baturuka za Masisi. Ni mwicare mutega amatwi mwumve mu bice muturukamo. Ndabiza abantu muri za Burayi mudukurikira muri benshi mwaraturutse hariya, ndabiza abantu mudukurikira muri mu gihugu cy'u Rwanda hanga rwose mu nkambi zigeze zitandukanye, ndabizi mudukurikira muri benshi cyane. Ni mwicare mwumve ibikomeje kugenda bibera muri iyi territoire mwaturutsemo, ibintu bikomeje kugenda bifata indi sura. Ni nyuma yuko urugamba rumaze igihe kirekire, navuga rugiye gufata ukwezi ahangaha rwose muri lokalite ya Gahira, ndavuga za Gahira, mvuge ahangaha hasi za Buhimba, mvuge za Kinyana, mvuge za Gise, mvuge n'utundi ducarimo za Ruhinzi, mvuge uduce tugiye dutandukanye turimo za Burindi,
utunu uduce twose twagiye tuberanwe imirwano umunsi ku munsi ariko bigasaba yuko M23 rwose igende irguha isomo ry'intambara iyi mitwe yitwaje intwaro rwo ndavuga Wazalendo FDR ndetse na FRDC zikomeje kugenda zigira akarakajya he muri territoire ya Masisi ubu ngubu noneho ibirinduro bikomeye cyangwa se ahantu bakoreraga training aha hantu rwose Wazalendo kwa generale autoproclamé Jamari aho yakoresherazaga imyitozo ni iterme ya gisirikare bayita training aho ya trainingiraga M23 muri aya manywa imaze kwashumika imaze kwatwika ibintu ubona ko bikomeje kugenda biba bibi ku ruhande rwa FRDC ndetse n'abambari bayo Wazalendo ariko bikaba byiza ku ruhande rwa M23 ibirindiro cyangwa se iyi training ishobora kuvuga ngo yaberaga hehe ese ibyakorerwagamo ni biki ibi byose nibyonje kugira ngo mbabwire muri aya masaha rwose y'igicamunsi muri rusange n'urugamba rwatangiye mu masaha y'igitondo cya kare M23 n'abasirikare bari baturutse hariya rwose za Butumbarongi naho bita za Matembe baramanuka bikoza angaza rwamwihi hasi ni mugihe rwose bari bazi yuko ahangaha rwamwe ngo ari training navuga y'abasirikare bo kwa General Autoproclamé Jamari gino kona buzanyera iyi rwamwe abantu batahazi n'ahantu hegereye aho bita Runambi ubahano ahazarwamwe ni hafi ya Runambi ubuzamuka werekera aho bita Kaboneko hazakaboneko za Runambi za rwamwe aha rwamwe ngo niho hari training y'abasirikare bo kwa Jamari ariko M23 rwose mwaya manywa ibintu hakoreye noneho ihakoreye ibintu bidasanzwe ihakoreye ibintu rwose biremereye dore yuko rwose yakubise umwanzi yakubise adui kubitababarira bitewe n'iki bitewe nuko aya makuru bari bayafite ni nyuma yuko utuduce M23 yagiye dufata ariko akajya sigaramo utuntu tw'udusozi utuntu tw'utubande twagiye dusigaramo Wazalendo ndetse na FRDC ariko M23 ikaba nono iri guturuka ruhande nuko ngo ugiye gukora isuku ntabwo ukora isuku muri salo gusa no mu byumba hose ugenda winjirayo ukagenda no mu madushe hose ugenda winjirayo ari byo M23 iri gukora muri aya manywa ibintu byamaze gufata indi sura ahangaha rwose ubona ko muri Masisi ibintu byamaze gukara ahangaha rero ngo obita General Jamari ndetse no bita General Inyasi bari autoproclamé bagiye bakajya kwicara ahangaha rwose navuga za hembe rwose ngo niyo bagiye kwihisha bitewe nuko urugamba ahangaha rwamaze kubabana imbere nge obita Mike Jaune ndetse no bita Aigle Rouge akari bakomeje kugenda bayobora urugamba ndetse ngari batangaga n'amasomo cyangwa se training nubwo hariya rwose niyo usangiye wafite ari hafi ya ntayo Urugamba rukaba rwatangiye saa 11 z'igitondo cyane ahazarwamwa ndetse na za Runambi aho M23 ariho yari kwirukanka kuri Wazalendo ndetse na FRDC bakaba bishe abagera muri 18 abagera muri 5 barahakomerekera aya ni amakuru rwose utasanga ahandi aya ni amakuru rwose mba nacukumbuye kuri drone zanjye ziri hariya ziba zagiye ziyandondosha rwose zikanyereka yuko ibintu ari neza cyane ni nyuma yuko abaturage bari hariya bakomezaga ubwo ndavuga hano za Runambi ndetse na za rwamwe bakomezaga kugenda bavuga ati ni gute M23 imanuka za kinyana ikajya za gahirikambuka zagise iyo hakurya hose ikagenda yogogayo igasiga igasa nk'aho idusize ku ruhande twebwe ntidutekerezeho mu gihe aba basirikare navuga ba Wazalendo aba basirikare ba Wazalendo bakomeje kugenda bakora ibikorwa navuga by'urugomo ndetse n'ibikorwa bitari byiza ni mu gihe M23 yafunguye abagabo n'abagore bagera muri 34 bari bafungiwe ahangaha rwamwa nyuma yuko rwose ngo bari baranze gutanga ibishyimbo cyo bita hariko mu rurimi rw'igifaransa le haliko bari baranze gutanga ibishyimbo nyuma yuko rwose ngo ari byo batangaga bya ration militaire cyangwa se ibyo guha abasirikare kugira ngo barye abaturage rero ngo impamvu banze kubitanga nuko ngo harimo imirima yabo badahinga bitewe n'izi Wazalendo zagize ute zayigaruriye bakavuga ati se tuzatanga ibishyimbo tubikuye he ko imirima rimwe mwayikodesheje mutumeza turaho ngaho ntacyo
twigirira ibintu byose rwose ubona ko wazarendo bamaze kwigarurira insina za hariya imirima ya hariya imihoko ya hariya abantu bari hariya rwose nahantu ngo here imihoko cyane harazabuhimba bavuga ati none ko imirima yacu mwamaze kwigwatiriza ngo ari imirima y'abakuru nta kintu tugihinga kwibaze kugira ngo ufite umurima wawe nk'ama hektara 5 mu general jamara kaza akavuga ati nge uyu murima mugizi wanje kugeza igihe nzavera ku gisirikare nawe nyumvira ko karengane abaturage bakomeje kugenda bahura nako ariko abaturage ngo bakabafungwe abagera muri 34 nyuma yuko M23 yari kwirukanka kuri zibazarendo ndetse n'izi FRDC iri kuzishwiragiza zigenda zishwirimishwaro zigenda rwose zivuga ati rwose ahangaha turabona imbaraga zacu aho zigarukiye nahangaha M23 rero ikabikomeje ya gahunda yayo yo kugenda ihabya navuga adu cyangwa se ihabya umwanzi ahangaha rwose muri ibi bice navuga bikomeje kugenda bigaragaramo M23 bakagenda bavuga ati rwose icyo dukeneye ni ukugira ngo tugarure umutekano nyuma yuko rwose ku munsi weje ariho nabo bari bagarutse ngo bashaka kugira ngo bagabe ibitero ahangaha muri bigogwe ubwo ndavuga ahangaha mu musozi wa Gahira ariko naho nibyaza kwakundira dore yuko rwose M23 naho yaje kubakubita ibakubita itababariye iza kubahemukira ku rwego rwo hejuru mu byukuri turebye izi wazarenda dusanga nta mbaraga zifite dusanga nta bushobozi bafite bwo guhangana na M23 usibye bwa busambo abaturage bari hari barakubwiye ati nta muntu cyorora ihene nta muntu cyorora intama ati n'amapanya icyo bita amapanya murayazi ubundi mu giswahili bayitanguruwe hindi icyo bita amapanya makururu abantu mwari ya makururu ndabasuhuje abantu mwari amakururu ndabasuhuje cyane abantu mwari yipanye ziba zimeze nk'imbeba ariko mumbabarire ngo zigira inyama iryoha cyane hari umuntu nari mfite inshuti yanjye wazikundaga kubi cyane uvuga ati rwose ngo zigira na vitamine yo ku rwego rwo hejuru rwose ngo bari kugenda bakagera mu nzu zirimo bakazipakira mu gitukuru cyangwa se mu gitebo nazo bakazijyana ibaza umusirikare ufite ipeti ngo rya generale nubwo bari autoproclame kugira ngo bagere igihe cyo bamupakirira amakururu nta nubwo ari n'amasungura by the way kiba ari n'amasungura amasungura byo n'ibindi n'imari bishyushye bakagera igihe biba amakururu bakagera igihe bajya mu murima w'amateke bakajya gukura amateke mabungu hariya rwose ngo barayageretse bakagera igihe bajya gukura ibijumba mu mirima y'abaturage icyo nta gisirikare kirimo niyo mpamvu no ku rugamba bahagera M23 ikabakubita ubundi bakubye ko M23 barahahirwa nta musirikare wa M23 wabona yaziritse inkoko ku mukandara ntabwo wabona umusirikare wa M23 uri kugenda ari kurwana n'ikijerekani cya kanyanga reka oye burya ngo hari n'ibara ritabera reka nikomereze ariko ubona yuko rwose ibi bintu navuga ko wazarendo bakomeje kugenda bakora aribyo bikomeje kugenda binabakoma mu nkokora none bigahumira kumira ariko nta n'urugamba bazi nta rugamba bigeze nta n'igisirikare bigeze usibye ubusiviliyani baba uri hariya rwose bugenda basumbuwa bakavuga yuko rwose ngo bakoze igisirikare nyamara ntacyo bigatuma rero abaturage nabo bagenda babavugiriza induru babavugiriza amajerekani bavuga ati twarabonye ntabwo mwatubonye kuko nta gisirikare kibarimo muri rusange ngaho nguko rero muri Masisi ibintu rero ahanga zarwamwa ngibyo ikintu bihari ubu ngubu rwose uwitwa Muzarendo cyamaze kuba igitutsi cyamaze kuba ikibazo kuko wishwe Muzarendo wese ari guhigwa bukware ari guhigwa nta kabuza ni nyuma yuko M23 yavuze ko nufite intwaro kuko bamaze kumenya ko muri ibice abenshi abafite intwaro nyamara ngo arabasirikare arabaturage ngo bagenda bicungira umutekano yababye ngo nta muntu ukwire kwicungira umutekano bagomba kucungirwa niba utari umusirikare ukaba utari local defense nta mpamvu yo gutunga intwaro genda uyitanga igihe bazaramuka bayigusanganye uzahura n'uruva gusenya ni nyuma yuko rero M23 ahangaha ikomeje kugenda iri kwakubita Umuzarendo ihakubita umu FDRR ihakubita umwe FARDC wagize ute waje ahangaha azi yuko agiye kujya ry'amateke akajyanywa akanyanga agasozaho karya ibinyamunyo n'ibindi n'ikaranka dore ko mwabira bicari n'ibice bagenda bahinga mu ikaranka bakagira ngo biraza koroha ariko ibintu byamaze guhindura isura dore ko kwitwa Muzarendo hariya noneho byamaze kuba ibindi nyuma yuko iminsi yashize kwitwa Muzarendo yari fiere bagendaga rwose bavuga ati mwaje si Muzarendo tinge rwose ndo Muzarendo ati keba na Muzarendo ariko ubu ngubu Muzarendo rwose ubu ari
kurira mu myotsi nka bakame muri akagace ka territoire ya Masisi. Ubona ko rero muri Masisi ibintu byamaze guhindura isura mwa bantu mwe bakunzi ba Eugene Official bantu muturuka za Masisi, mwumve ukuntu hari yabyifashe, ntabwo borohewe naka na gatoya. Reka tugaruke angaha rero muri Sake. Sake na ibintu ntabwo bimeze neza naka na gatoya, ibintu byamaze kuhindura isura. None uhazanywe ngabandi basirikare, none sinzi ngi basirikare bazanye ni bwoko ki, kuko ngo none abasirikare bazanye bo ngo nibatiruka nka kuri 23 ngo bayihashe, ngo bayikure mu birindiro, bayikure aho yari iri hose, ngo nuko noneho leta y'Kinshasa sishobora kwemera ibiganiro. Ese koko ibi bintu nibyo cyangwa se ni bya bintu byabo byabaringa? Ngo bazanye abasirikare bagera muri 600 ahangaha muri bambiro, aba basirikare bakaba baturutse Kinshasa. Abasirikare bakaba baturutse muri Kinshasa. Kinshasa. Aba basirikare ngo nabo mu mutwe udasanzwe, ariko batashatse kuvuga ngo uwariwe. Tuzi ko mu mutwe idasanzwe harimo Hibu, hakamo Anaconda, hakamo za Saturday cyangwa se Satani ya kabiri, hari abandi ni abahedi, hakamo JR, hari abandi ra bantu bakurikira Eugene Official, hari abandi muzi nabo muri regime chinois. Regime chinois ngo ni ngo naba special ku rugamba, ariko bahageze mbambona babakubitira vibaya sana, bambona rwose babakubita nabi cyane, kuko njya ndeba ibintu bize nkashaka ko babyigenge nkahayoberwa. Muri Sake rero naho ngo sharingi zirarimbanije, ibisasu bari kubiminja ku bwinshi cyane, nyuma yuko bategereje yuko aba basirikare badasanzwe bagomba kumanza baryipiraho hariya, bakayiyumviriza, bakayihenengiza, bakayifiningiza, ariko ishobora no kuba ari n'iya nyuma bagiye kurya, barangiza bakagira ute ngo bakerekera iyo rugamba. Bakerekera he iyo rugamba? Ibakerekera iyo rugamba. Ni mugiye M23 yo, mugiye M23 yo, hariya yavuze ngo bazahakurwa n'Imana yo mu ijuru. Ijyanye n'amaseserife yanyu, bijyanye na za n'imisahada yanyu, ngibyo ntabwo byayigegura nubwo mwagira ute, ntabwo byenda kuzayikura hariya. Breaking news. Breaking news. Iyi Sake M23 iri kuyikontrola na drone zayo zamanutse, none ubu ngubu rwose zigenda ziyogoga hariya hejuru, zireba ukuntu hariya muri bambiro FRDC iri kurya, amasaha iri kuryamira, aho bari gucungira uburinzi, buri kimwe cyose M23 iri kugikurikirana. Aka kantu mukumve, ibintu byose M23 iri kubikurikirana biri kubera hano muri centre ya Sake. Ntimuze gutungurwa mu masaha ari imbere haje kurekurwa Nyamugigima. Ntimuze gutungurwa mu masaha ari imbere haje kurekurwa iki? Nyamugigima. Hano muri Sake ibintu bigiye kuhabera ngo bishobora kuba ari ibintu biremereye cyane, bitewe n'uko kwababyeye ko uyu muhanda Sake Bweremana ibintu byo kurekura mu bijyanye n'amahoro bavuga ngo M23 izajya ikontrola ika abaturage bawukoresha, ntabwo FRDC iri kubikozwa. Ariyo mpamvu ngo abasirikare bazanye aribo bagiye kurwana umuhenerezo, bakarwana umukukuzo, kugira ngo bigende bite? Kugira ngo yisake babohoze umuhanda Sake Kirorerwa, Sake Mushaki, Sake Minova. Munanifata vizuri? Iyi mihanda uko ari itatu bagiye kwirwaniramo ivumbi ritumuke, kuko ngo barebye n'ubundi kubohora umuhanda umwe indi igera muri ibiri, nanavuga ikomeye gusumbya n'uyu nguyu bari kuvuga.
ifunze nubwo activities zikorerwamo ariki zikorerwamo hayobowe na M23 bavuze ngo ntacyo baba bakoze ariyo mpamvu yisake hagiye kuberamo iki nyamugigima hagiye kuberamo iki nyamugigima igiye kugigimuka bantu baraho ngaho rwose zabambiro mube murabe mwumviriza kuko ibintu bigiye kuhabera ni ibintu byama ajabu bikomeye cyane navuga biraza gutuma aha ngasake ibintu biza gufata indi sura isake rero share ngizo zikaza zikomeje ariko nabo basirikare bakaba bahageze ni mu gihe imirambo y'abamirisenere yo rwose yamaze kugezwa igoma ese irapakirwa indege ese irashyirwa muri amakontinere yabo ibi byose ni ukubitegereza tukabihanga amaso ngayo nguko rero nguko uko byifasha nga muri sake muri rusange anga muri sake reka tuhave ariko amabombe mumenye yuko rwose bari kuyohereza hariya mu bice M23 irimo basheringa nubwo izisheringi zabo ubusanga M23 yo zo imaze kuzi kontrole ibizo uburyo igende zikaruma ubona ko nta kintu kidasanzwe gishobora kuba cyaza kuwakoma mu nkokora muri rusange reka tumanuke noneho muzindi za nyamugigima aha ngaha ndi no gukoresha naya majwi mwiyumvire rwose ngo ntajwi nta foto burya ngo ntakiba cyabaye mba numva bikigiye bagenda babivuga ngo ntajwi nta foto haba kiba cyabaye kanze kumve Nuko abasore bose bahano muri Karembe bafashe intwaro bavuga ko bagiye kurwana na M23. Murimo murabyumva neza. Imirambo ngicyatumye bamyinshi muri Karembe ubwo M23 yatagahiga ikarembe FRDC ndetse na wazarendo bashishikarije abasore bo muri Karembe bose gufata intwaro imagine haraho njagera nkumva mbuzi icyo mvuga haraho mbangera nkumva mbuzi icyo mvuga nyawe nyumvira gouvernement guhereza abaturage intwaro ngo ngaho nibahangane n'uwo bagiye guhangana namwe namwe munyumvira iki kintu noneho mwo kagira imana ntabwo ari njye ubivuze ngaya amajwi murayumvisha ngicyatumye imirambo iba myinshi muri iyi Karembe abasore bo muri iyi Karembe bose bahawe iki intwaro bahawe iki intwaro ubundi mu giswahili baravuga ngo ni siraha bantu muzi igiswahili siraha iyi mbunda ntabwo ari umunezero kuyifata ntabwo ari umunezero nta muntu ufata intwaro ku bw'umunezero hayikoraha kukamata bunduki hayikoraha siraha ntabwo ari ubukwe iyo umuntu agiye mu gisirikare ntabwo aba agiye mu gipadiri ntabwo aba agiye mu gipasiteri aba agiye guhangana nawe baze gufata umusivire yari umuhinzi yari umworozi
yari umunyonzi yari umumotare umubyutse mu gitondo ngo fata intwaro udufashe kurwana ngawe munyumvire aho iki gihugu cya Kongo aho iki munyumvire guverinoma ya Kongo ahiri iri mu manegeka bafasha abasore bo muri Karembe bose ngo babahereze intwaro hari nabo bagiye barasabura batazi no kuzirashisha hari nabo bagiye bafata batazi bakabafata batazi kugira ute batazi no kuzirashisha bitewe n'iki bitewe nuko bazihawe mu byukuri badasanzwe ari abasirikare bazihawe badasanzwe bakora iki badasanzwe bakora umwuga wa gisirikare ubona yuko rwose ngariyo mpamvu imirambo anga muri Karembe yabaye myinshi cyane bitewe n'abo basivile bahawe intwaro nyamara bakazihabwa batazi kuzikoresha cyangwa se batazi ibijyanye n'urugamba ibi byatumye rero M23 ibinjira mu musiri suku bari marima irabari marima rwose iri marima ntamba bazi bitewe n'iki bitewe n'uko ari ziko ari abasirikare ihanganye nabo kuko abonaga bafite intwaro ibona bagenda barasa ndetse ugasanga ngo abaturage benshi bararashwe kubera iki kubera izi nsoresore zagendaga zirasa umugenda zirasa mu baturage zirasa aho zibonye bose bituma ngo imirambo iba myinshi ahangaha kugeza amaginga ya ngo bakaba babuze nuko abashingura bitewe n'ubwinshi bwabo bintu bishobora kuzagaruka uyu mugabo bita Sematama Kirombo kanongero na ka Sematama Kirombo rwose ari amatama ye umunsi umwe bashobora kuzayakanda bitewe n'iki bitewe n'ibibazo ari kugenda akururira iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nimugiye anga rwose M23 wakubwira ngo kwaharwanye urugamba rukomeye kuko za krapo zarimo indege zarimo za izi zahibu zarimo ndetse n'abaturage bahawe intwaro barimo ariko ibi byose M23 yarabinitralije byose igenda ishyira ku ruhande kugeza igihe hasigaye hera ngo de ubona ko ariyo mpamvu M23 haya rwose ikomeje kugenda ikurirwa ingofero bitewe n'iki bitewe nuko ikomeje kugenda ikora akazi mundi mu giswera bati imefanya kazi ya ziada akazi gakomeye cyane iyi Karembe bakaba batubwira yuko FRDC n'ubundi ngo ziri mu nkengero iyi Karembe ntabwo ngo zagiye kure cyane ziraho hafi kuburyo kimwe n'ubundi n'ibikoresho bakomeje kugenda bahereza buri kimwe cyose kugira ngo bakomeze kurinda iyi teritwari ya barikare M23 itabasha kuyinjiramo ngo ibe yakwinjira mwa birabirombe bya za zahabu kugira ngo bakomeze kugenda bakangana na M23 ariko tukibaza ngo ese koko iyi FRDC n'iyi wazalendo bafite capacity bafite ubushobozi bwo guhangana ni M23 ni mu gihe abaturage bo yubakubise icyumvirizo barakubwira ngo ese koko guverinema yari kure kujya yataka kwatakwa cyangwa se yari kure kujya yataka barakubwira ko ngo muri uru rugamba M23 igiye kumara imyaka itatu irimo aho FRDC yagerageje kwataka ni hafi ya ntaho nyamara bakakubwira kwataka ni igihe watatse ugakura umuntu watatse mu birindiro yararimo bakubwira ko ntaho bakagurugira bakabyati rubaya ni M23 yatatse irahafata mushaki ni M23 yahatatse irahafata gicanga ni M23 yahatatse irahafata kanyabayonga ukagira aho zagashuga ukajya za Karembe ukajya zayo wose aha niyo yagiye igira ute niyo yagiga ibitero ntago yagabweho ibitero mujye mutandukanye ibi niyo yagabaga ibitero nyamara FRDC yagabye igitero nta n'agasantimetero na kamwe igira ute yigarurira ibi byatangiye gutuma abaturage no bakemanga iyi miyoborere yo bitaciro mbavuga ati niba M23 igeze ku rwego izajya kwataka wo kabutayataka ufite guverinoma ifite ikibazo niba M23 ishobora kukwataka nyuma y'iminsi ibiri ikaba yigarurira isantere runaka ikayigukuramo ikagushwiragiza uri FRDC ufite ikibazo
niburi FRDC ukaburi muri Goma uziko sake aho ngaho M23 turi kando kando ukaba wibera muri Goma karya mu gasinziro uziko baraho hejuru yawe za kibumba nta reaction iyi ni muri gukora FRDC mufite ikibazo ikizera abaturage bamaze kugikura kuri FRDC bamaze kugikura kuri guverinema ya Kinshasa bitewe nuko babonye ku rugamba rukomeje kugenda rubananira bavuze ati niba aho mwagiye mu Rwanda hose na hantu na hamwe muri garurira niki kitubyira ko niyigoma M23 igiza ishakira itazayiraramo baturage basigaye barabaye basesenguzi baturage basigaye barabaye basesenguzi barasesengura ingingo kuyindi ati niba M23 ishobora gufata centre ya Rubaye igafata centre ya Gicanga centre Kanyabayonga igafata za Kayina igafata ibindi bice zabunaganaho ni ihamaze imyaka n'imyaniko nta nagace nakamura urabasha kubaka niki kigaragaza ko ni cye kizere mutubwira yuko nibaramuka bageze no muri Goma batazahafata kandi bakahaguma niki kwereka ko abaturage bamaze gukura ikizere kuri ubuyobozi bwa Kinshasa ndetse nahangaha niki gisirikare cyabo cya FRDC gikomeje kugenda kiri gutagangarana ku rugamba rwose ubona yuko imbaraga ari hafi ya ntazo nguko rero nguko ukomeze muri Karembe imirambo yo ngo ni myinshi cyane rwose ngo gushingura bashatse barashingura nabo barareka byabayoboye yaba ari zinsoresore zari zafashe intwaro yaba ari FRDC yaba ari Wazalendo yaba ari abaturage bakomeje kugenda bagiye bahura na bar perdi bakomeje bagiye bahura n'amasasu rwose kuko haberemo urugamba ruremereye cyane ndetse na zirandege zarasaga avegrema zagendaga zirasa no baturage imirambo ngo ni myinshi cyane ariko ibi byose bikagaruka ku mutwe uyu mugabo ubita Chilombo. Ibi rero bikaba byatumye ibintu bikomeza kugenda bifata indi sura hariya muri Karembe. Ngibyo biri kubera muri Karembe, ngibyo by'imirwano iri kubera muri Karembe, ngiyo situation iri muri Karembe kugeza magingo ayangaya. Kamve muri Karembe mbabwira uyu mugabo ukomeye rwose ngo warufite umurozi kabo hariwe wamugiraga inama ndetse ngibyo yaryaga nawe nibyo yaryagaho uyu bamwita Guido Shimilai uyu ngo yarafite umupfumu kabuhariwe uyu we akaba ari we yamwiyiciye uyu mugabo bita General Guido Shimilai yiyiciye wamugiraga inama mu bijyanye n'ubupfumu wamugiragayo wamugiraga kuba kurambire ni nyuma yo kuyo mugabo ngo yagiye yarafite umupfumu warusanzwe amuragurira ngo igihe bagabwagaho igitero yaragiye aramubaza ate se situation urabona imeze ite ngarangije amubwira yuko ari kubona abasirikare ba M23 bari gupfira ku rugamba nk'isazi ngabona rwose ngo imana yabo bagabije ngo bagiye kubakekagura ngamwizeza ibitangaza bitaho byatumye abasirikare General Shimilai Guido bahapfira benshi cyane byatumye uyu mugabo wenyine afata umutwe we arawukegeta awurambika hari aravuga ati nabandi bareberaho nibazongera kutubeshya ngo burya hari abaraguzi cyangwa abapfumu murabaza abantu bakomoka muri ubu bwoko nashatse kuvuga barimo ba Guido Shimilai barimo naba Janvier Karayiri abangaba murabizi bizerera mu maruzi cyane bizerera mu bupfumu cyane buri wese abafite umupfumu we murabizi narazakanyabayonga murabizi barabara ari kurwana narazakanyabayonga bari bafite harimo ba Eva bari bafite umurozi wa kabo hari wagendaga babye ati reka mbacunire mbabarize umukurambere uburyo siti washimeze ariko uyu nguyu we rwose ubita General Shimilai Guido we yamwivuga yamugiye ati abasirikare banje yutambwira yutanyizeza ibitangaza ngubwire yuko tugomba gutsinda urugamba nyamara turarutsindwa ndetse n'abasirikare banje bose bakapfira tuba twaravuyemo tugakuramo akacu karenge hakiri kare atari ibi byose niwo nyirabayazana uwo twijeje ibidashoboka byarangiye
igihanga cyo gishize ku sahane byarangiye igihanga cyo gishize hehe ku sahane uyu general Guido ubu ngubu aho yicaye akaba yicaye ipinga ubu ngo niri kujya yohereza ibikoresho ari yicaye hariya ariko uyu murozi wiwe wa mucuniraga nkuko nabonye bagenda babyandika ngo yari umucuni ukomeye yamaze kugira ute yamaze kuva ku isi y'abazima yamaze kuva ku isi y'abazima bitewe n'iki bitewe nuko nyine yababeshye igihe gihagije yarabeshye ngo rwose urugamba ngo numubeya ngo urugamba ruraza kuba rworoshye cyane ariko ye 23 ngo akugereye hari rabakekagura su kubarasa rwose raka ibarasa ntambabazi byatumye rwose uyu mugabo bita Guido Chimilai agira uburakari bwinshi cyane aravuga ati nundi munsi nundi muntu uzashaka kugira ute nundi muntu uzashaka kuryo twange aravuga ngo ari kumbwira ibijyanye nuko ibintu bira bimeze kubijyanye n'urugamba azabirya ziyuko arabiruka uyu mugabo ni nyuma yuko rwose ngo yarafite uyu murozi amwizera cyane bite ngo nuko ari twagendaga muri manga nyanga gasanga nitwo ariko ubu ngubu rwose akaba yamaze kumukuraho amaboko nyuma yuko yamaze kumwivugana bikaba byatumye rero hariya ibintu bibashambarde nabandi bafumu ngo bari bafite gahunda yo kuba bagenda bakabya kumuragura ukuntu ibintu bimeze ngo ndetse no kumubwira ukuntu situation ya hari akarembe n'uburyo ngo azayigarurira imeze benshi bakomeje kugenda bagira ubwoba bite nuko babonye umukuru wabo cyangwa se umukurambere wabo wo bita Guido Chimilai yamaze kumwivugana bivuze iki bivuze ko hano rwose yaba ari Guido yaba ari abasirikare be yaba ari nabambari be bose bakomeje kugenda rwose bakubitwa umusubirizo ndetse babona yuko 23 yafashe hasi hejuru kugira ngo ikomeze kugenda ihangana nabo muri rusange ngibyo rero ikomeje kugenda bigaragara hangaha nge nabonye rwose ibi binyamakuru byahari muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse naba na za drone zacu zimwe na zimwe zirimo abira bice zigenda zivuga ati abaroza ariko ntabwo bakagombye kubizereramo kuko ari za baringa ziba zitereye aho ngaho nta kintu n'iki na kimwe babasha kugufasha dore ko ngo abari bisambura kukuba kugira ngo rwose bagire ngo icyo bagufasha bamanza kuri cyo twawe rwose amara kuturya bakakubwira yuko nta kintu na kimwe ushobora kuba wagira kihungabana cyangwa se hari uwagukoma mu nkokora uyu mugabo rero bita Guido Chimilai akaba yavuze ko hari undi mupfumu uri rwose zagisangane ngara ugomba kugenda akajya kubaza nyuma yuko uyu nguye amwivuganye ese uyu nguye waramuragurira iki ese uyu nguye we araba yamufasha iki dore ko urugamba rwo yamaze kuruhunga yigiriye ahangaha rwose navuga ipinga ariho yicaye kugeza ubu ngubu ariko abasirikare be bakaba bakiri hariya zakando kando ntabwo barajya kure dore ko iburyo ngo general abari general rwose nubwo abari autoproclamé ariko we abari hirya urugamba rwose ntabwo abayegereye aho ruri kubera muri rusange ngibyo ibya Guido Chimilai ndetse n'umujyanama w'umurozi mukuru cyane yabashe kuba yakwivugana rwose igizwe cye akagishyira ku siniya amubwiye ati nundi munsi rwose narufite agahirahira ko kumbeshya ntazongere kumbeshya kuko ngewe ntabwo ndi umuntu wo kubeshwa ntabwo ndi umuntu wo kuba mwabeshya uko mwishakiye ngaho nguko rero ngibyo ibikomeje kugenda bibera muri territoire ya warikare ni mugiye rwose ubita Tshisekedi Tshilombo ubu ngubu ari aho bita territoire ya navuga ari mu ntara ya Chopo akomeje naho kugenda atangaza amagambo akomeye cyane abwira abo muri izi ntara avuga ati nyaboneka nubwo muvuga ngo ntabwo turi ba ntakigenda ntabwo dushoboye atari ko burya umwanzi dufite numwe ni president w'igihugu cy'u Rwanda tuyu ngu ni utuzengereje uyu nguyu niwe utubangamiye ni utugeza haminuka nyamara ibi ngibi byose abaturage bazi kuri bakabazi yuko uyu mugabo ari ukubeshya cyane dore ko kenshi na kenshi yakomeje kugenda navuga yuko azatera u Rwanda ariko bikarangira magambo ashize ivuga bakaba n'abaturage ibi ngibi byaratumye bamuzinukwa bavuga ati nimba ari wakagombye kuba yarakuzengereje nawe wakagombye kuba waramuzengereje ati rero impamvu tubona uri kumubeshyera ni ukuvuga yuko wakuzengereje ariko wowe ntihagire reaction ukora muri rusange ati rero ntukajye ubeshya abaturage kuko ibyawe byose amayere yawe yose twarayavumbuye ati nibyo uba ugenda wivugisha ati ukeneye kuzongera kwiyamamaza kugira ngo uyobore Congo
awa tugejeje turi kuhareba genda na urigisambo nk'abandi bose nk'aba Kabila n'abandi bose bagiye bayobora Kongo ati nta kintu mukiza mwifuriza iki gihugu usibye kucyambura ndetse no kukirya uko mwishakiye ngaye nguko rero ngibi bikomeje kugenda bibera ahangaha muri izi ntara zigiye zitandukanye muri rusange. Reka tugaruke mu mujyi wa Goma. Mu mujyi wa Goma naho ntabwo ibintu byoroshye naka na gatoya, kuko ibintu rwose ubona ko byamaze gufata indi sura bitewe ko n'urugomo rukomeje kugenda rukorerwa ahariya. Amasasu mwaraye mwumva rwose ijoro ryose kugeza mu gitondo inkuru twayibagejejeho, nuko kugeza aya maginga ya benshi bagiye bahatakariza ubuzima bagiye bahura na za barperdi nyuma yuko rwose ngo ari wazarendo ndetse navuga na FARDC bari bahuriye muri patrouille sukurasana bararasana rwose ivumbira tumuka hariya rwose ubona ko abaturage bakomeje kugenda bahura n'ibibazo bakomeje kugenda baba mukangaratete bitewe n'iki yaba ari FARDC yaba ari wazarendo iyo bose bahuye rwose ngusanga buri wose bagaragaza ko aribo basirikare bose bagaragaza ko aribo bafite ubushobozi nyamara twareba bose tugasanga ari bamwe nta ufite ubushobozi n'ubu nabuke. Aya masasu rero ngo benshi bakaba bagiye bahakomerekera bamwe ndetse ngo bakaba ari mu bitaro bya hariya ya Sebeka Ndosho akariho navuga babajyanye kuba bari gukurikiranwa, abandi ngo hakaba harimo abagera muri bane babashije kuba bakwitaba Imana. Aya masasu rwose uburyo twayumvaga ntabwo byari byoroshye, byatumye rero navuga aba baturage bakomeza kugenda banenga uyu guverineri w'intara Kivu y'Amajyaruguru ngo ni Peter Chirimwami Nkuba, bavuga ati rwose nubwo iyoboye na gisirikare atariko birazambye bikomeje kugenda bizamba, nabo basirikare bari mu ngumo bakomeje kugenda bagaragaza navuga ubushobozi buke ndetse no kugaragaza ko atari abanyamwuga, kuko ntago abasirikare b'igisirikare cy'igihugu arabukurara bari kurasa mu baturage bukarinda gucya. Aho rwose n'abaturage bumvaga bavuga ati natwe ariko se uwazana intwaro zacu natwe tukikora mu mitana tukibwira abatanazi, naye bazi igihe abaturage nabo bazajya bavuga ngo niba abaturage bagiye abasirikare bari kurasa natwe ngo reka turase. Niki kwereka ko uyu mujyi wa Goma nawo ukomeje kugenda uhura n'isanganya rikomeye cyane. Ni nyuma yuko rero amakuru tugenda dukesha drone zacu ahangaha muri Goma, naho aho bitazamuri gi naho ngubusanga yari mu masaha y'ijoro kugira ngo ugende ugera aho ugiye rwose ukore nka metero ijana utarahura n'ibibazo ari navuga abari nk'amahirwe. Ubona ko n'abaturage ngo bijya kugera saa 12 buri wese yamaze gukinga karyama, ariko ibi byo gukinga byose bigatuma batabambura, dore ko niyo wakinze baza bakagutaho urugi. Ibi ni ibintu byakomeje kugenda bigaragara yuko ariko cyane cyane FARDC ndetse n'iziwazarendo arizo zikomeza kugenda zikora ibikorwa by'ububandi bakabeshyera current volere cyangwa se ayandi mabandi aba muri Yigoma, ariko akakubwira ko nibura nka 60% unavuga ibikorwa by'urugomo ndetse n'iby'ubwambuzi bikorwa na FARDC ndetse na wazarendo. Ngayo nguko rero ngibyo uko bimeze hariya muri Goma naho ntago byifashe neza. Reka dusimbukira hanga Minova, naho abaturage bakomeje kugenda bava muri centre ya Minova nyamara kandi irimo FARDC ndetse n'abasirikare babazarendo. Ese abaturage bari guhungira he? Abaturage batangiye kuva muri iyi centre bahungira hariya hejuru za Karuba nyuma yuko rwose bakomeje kugenda bakorerwa ihohoterwa, dore ko abantu bafite amafaranga bo ngo bamaze kwigira za Bukavu, kuko Bukavu rwose insecurity ntayo nta naka na gatoya bitandukanye n'iyi Kivu y'Amajyaruguru. Hano mu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru bwo ndavuga Goma, Bukavu yo ni umujyi nabita chefrie cyangwa se umurwa mukuru w'intara ya Kivu y'Amajyepfo. Ibijyanye rwose n'umutekano muke byo ntago bihabarizwa, ibijyanye no kugira ngo wazarendo ngo barakora mu byo bishakiye izi wazarendo ngo ntanubwo zanakandagira muri uyu mujyi zibiyo hejuru ruhirya rwose mu bisese, naho hano mu mujyi ntago bahakandagira. Ubona ko abanyaminova benshi nabo batangiye kugenda ngo bahungira aza Bukavu bitewe n'uko insecurity ikomeje kugenda ifata indi sura ahangaha muri iyi Minova. Ni mugenga muri ijoro rya cyera rwose hariya za Budondo naho FARDC bagize gutya rwose barara bari kwambura ikarite yose burinda gucya abafite amatelefone abafite amafaranga rwose bakaba baraye bari kubambura. Mu byukuri ibikorwa bidakomeje kugenda bishimishwa n'abaturage, aho societe civile hariya ikomeje kugenda ivuga ati
rwose IFRDC yakagombye kwamaganwa harazanya rubuye rwose ubona yuko ibintu abaturage batishimye nakana gatoya bavuga ati nyaboneka FRDC ibintu muri gukora ntabwo ari ibintu byiza naka nagatoya mwakagombye kuba mure mumenya ko muri gisirikare cy'igihugu ntimube mwabangamira abo muyoboye ariko ibi ngibi ni ukuvuga bikarangirira mu magambo gusa ibyo gukora urugomo byo ntagiye benda kuzarureka kuko bavuze yuko bazajya batungwa n'abasivile mu gihe navuga guverinoma itari kubaha amafaranga nayibaze rero aho umuturage agiye kujya atunga umusirikare ibi nabyo bikayobera benshi muri rusange reka dusoreze angaha muri za minembwe naho ntabwo bimeze neza nyuma yuko umukoloneri bita Ruramba uyu mukoloneri bita Ruramba ngo uherereye muri brigade navuga uherereye muri brigade yingabo za F za RDC muri Minembwe yasabwe kuva aha ngaha vuba vuba ikitaraganya ese igituma akurwa aha ngaha ikitaraganya niki Koloneli Ruramba ubarizwa muri brigade yingabo za FRDC muri Minembwe yasabwe kuva vuba muri ibi bice societe civile yo muri Minembwe mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo niyo yatanze ubutumwa bwanditse isaba ko Koloneli Ruramba Jean Pierre umuyobozi wa brigade ya 21 ureba imisozi ya Fizi na Minembwe mu majyepfo y'intara ya Kivu y'Amajyepfo yasimburwa ngo kuko ibyemezo bye bitandukanye n'ubutumwa bw'amahoro yakwiriye kuba ari gutanga muri ibi bice ndetse ari kubihereza abaturage muri ibi bice byose inyandiko zifunze z'iyi societe civile yo mu misozi ya Minembwe y'Umurenge ziteweho umukono n'umuyobozi wayo ruvuza ngoma zitangira zigira ziti aho kubahiriza indahiro ye yo kurengera abaturage n'ibyabo Colonel Ruramba yafashe icyemezo gitandukanye n'ubutumwa bw'amahoro arimo zikomeza zigira ziti ateza abaturage b'abasivile binyuze mu kubafata uko yishakiye kubakorera iyicarubozo tariki ya 22 z'ukwezi kwa 2024 Colonel Ruramba yohereje ingabo ze mu mihana imwe igize komine Minembwe maze zisakara mu mazu kandi uko zisakara mu mazu ni nako zagendaga zikora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi ndetse n'iby'ubwambuzi uyu Colonel Ruramba rero akaba rwose ngo ari umusirikare ukuriye brigade ya 21 hariya muri Minembwe ibingibi rero ngo ibyo ari gukora bikaba bitandukanye nibyo yahamagariwe hariya abaturage bakaba bakomeje kugenda bavuga ati ari gutegeka abasirikare be kugenda bajya mu mihana imwe n'imwe ngo bagenda basahura abaturage ndetse no kubabaza amafaranga adafite ubusobanuro ibintu rero ngo byatumye bavuga yuko uyu mukoloneri cyane cyane societe civile ngo yafashe rwose ikaramu ikoza rwose ibaba muri winirandika bavuga ati nyaboneka uyu mukoloneri nimba mukeneye ko tugira umutekano cyangwa se amahoro mu mwimure mu mukuru aha ngamuzane undi kuko ibyo mwamutegetse ntabwo ari kubyubahiriza ntabwo ari byo ari gukora bivuze iki rero bivuze ko nabo abaturage ntabwo bishimiye imiyoborere ya FRDC irahanga muri territoire ya Fizi ibarizwa muri Kivu y'Amajyepfo ibingibi rero bikomeje kugaruka kuri navuga Gisegeti nk'umugaba mukuru w'ingabo za FRDC rwose ukomeje kugenda agaragaza ubushobozi buke bwo kuyobora iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo dore ko n'igisirikare cye gikomeje kugenda kiri kunanirwa
umunsi ku munsi ngaye nguko rero nguko uko byifashe rwose yabari muri za minembwe kwa makanika naho ibintu ntago navuga ko bimeze nabi ku ruhande rwabo hari ya rwose ubuvuga bona za rurambo ndetse no mu yindi misozi igitandukanye ubona ko ntabwo barongera kuba bagabwaho ibitero muri iyi minsi ubona ko ubu baratuje ariko nabo kutabagaho ibitero sukuba ari ukuba sukwa rukubagirira muwe ahubwo nuko bazi yo babagabye ibyitera kenshi nabo bakunze kubamerera nabi bigatuma nabo babatinya yo redi tabarayo ubu ngubu rwose ntimumbaza hiherereye kuko amakuru yayo iyo bigeze noneho ubu ngubu ishora kuba igejejwe kure cyane kuko yo bari kwihigisha uruhindu mu byukuri ngaye nguko ngaye makuru twari twafitiye muri aya masaha rwose y'icya munsi ngizo update time twari twazaniye muri aya masaha dushimira abo twabanye na mwe mwese kuva ku munota wa mbere kugera ku munota wa nyuma muntu utarakanda subscribe cyangwa se muntu udukurikira ari bwa mbere kanda subscribe cyangwa se icyo bita sabone ukomeze kugenda ubana natwe umunsi ku munsi wabikoze turagushimiye cyane ndetse kora like ndetse na share cyangwa se icyo bita partager mu rurimi rw'igifaransa ugenda nyine usangiza abakunzi bawe aya makuru tuba twagiye tubagezaho muri rusange kuri mikro yari Captain Simon Makosa mbifurije amahoro y'Imana ngo mukomeze kugira amahirwe ciao.